Ashimwe, nitwa Marita. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaroma, Abaroma 3, dusome. Haranditse ngo: nuko Abayuda barusha abandi iki? Cyangwa se gukebwa kumaze iki? Abayuda babarusha mu buryo bwose. Irya mbere ni uko babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Imana nishimwe. Amen, amen. Abayuda bari baravuganye n'Imana. Barangije ibyo bavuganye n'Imana barabibika. Amen. Bamaze kubibika, Hamani aragenda abibeshyaho. Ariko abibeshyaho atazi neza ko Abayuda bavuganye n'Imana. Amen. Amaze kubibeshyaho, mu gihe cyo kubeshyaho kwa Yuda, ni Imana yakoreye igitangaza, irangije irigaragaza. Biramenyekana ko mu gihugu hose hari Imana yacu itajya ivogerwa. Iyo Mana twakurikiye ni Imana y'inyabitangaza. Imana twakurikiye ni Imana itabara. Amen. Imana twakurikiye ni Imana irengera. Imana twakurikiye ni Imana ikora imirimo. Imana twakurikiye ni Imana yemeza abatemera. Hallelujah. N'abemera bo bahora bashima Imana. Haleluya. Amen. Ndagira ngo mbabwire ngo dufite Imana. Amen. Kandi iyo Mana iracyari uko ari nshya, ntabwo yigeze ihinduka. Uko yari ku Bayuda n'uyu munsi ni kwiri. Uko yatabaye Morodekayi n'uyu munsi iracyahari. Amen. Uko yagiye mu bwoko bwa Morodekayi hakavamo umwamikazi n'uyu munsi iracyahari. Ndagira ngo iyo Mana twakurikiye n'uyu munsi niyo igomba kuduhuza. Uyu munsi twiringiye Imana ishobora ibintu byose. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Haleluya. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Amen. Abayuda barangije babibeshyaho mu gihugu mu gihugu cy'umwami. Arangije asuzugura umwami. Amaze kumusuzugura, umwami arababara cyane. Ariko ateranya abakozi be cyangwa se ibisonga bye, abigisha inama. Amaze kubigisha inama, bamubwira ko agomba kuzana umugore kubera ko yamusuzuguye, nabo bazasuzugurwa nkawe. Umwami aragenda arateranya, aravuga ati: ahantu hose hari umukobwa agomba kuhava akaza akanca imbere. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndagira ngo nkubwire ngo isaha Hallelujah. Imana nigera no gutabara uzatabara. Hallelujah. Kandi isaha Imana nigera bizamenyekana. Yesu Isaha ushimwe. Imana nigera bakurwanya bazafata bazikora amaboko, kuko gutabarwa kw'Imana kuzaba kwaje. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Bahamani gutabarwa kugira ngo Imana isoze isezerano. Morodekayi yari umuja, yicaga ku irembo ry'ubwami. Yibuka ko afite umukobwa bita Esiteri, kandi Esiteri yari mubyara wa Morodekayi. Aragenda aramuzana. Esiteri uwo mbabwira yari imfubyi, ntabwo yagiraga se na nyina, nta na kirengera, nta n'umuryango ukomeye yavukagamo. Ariko kuko isaha Imana yari igeze, kwari ukugira ngo Abayuda bimenyekane ko bafite Imana itavogerwa. Kuko isaha Imana yari igeze, kwari ukugira ngo bimenyekane mu bantu bose ko Imana ishobora ibintu byose. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Ndagira ngo mbabwire ngo iyi Mana dutegereze izadutabara. Esiteri yaratabawe umwamikazi, maze Abayuda baratabarwa. Kuko umwanzi wawe azapfa ubireba, kandi uko ugenza azava mu nzira ukiriho. Imbaraga zose z'ikuzimu Imana twasenze izazifatamire, kugira ngo izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito rihabwe icyubahiro. Murakoze kuba natwe muri iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana. Reka dusoze tubaririmbira. Yego, murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Mwami niwe utubaza ati: ninde ntumye mu murimo wanjye? Dore hari benshi bazimiye, genda ubamenyeshe ubuntu bwanjye. Mana yanjye, Mana yanjye, ndengera ubu unkoze itara ry'umuriro. Mana yanjye, ndengera ubu ntuma mundi imbere yawe. Umuntu w'Imana yaravuze ati: jye ntacyo neshoboreye, ariko ashyuhijwe n'umuriro ati: Mana, Mana ntume. Mana yanjye, haleluya, ndengera ubu, unkoze itara ry'umuriro, Mana yanjye, ndengera ubu, ntuma mwami nkuze imbere yawe. Haleluya, amen, haleluya, amen. Yesu nashimwe, Imana ni nziza ibihe byose. Amaraso Yesu nababonekeho, ubwiza bw'Imana bubarabagiraneho. Turabakunda, turabakunda, turifuza gufatanya isengesho mu izina rya Yesu, amen.